yego yego nabonye rashino no iri kurwana ishaka kongera kwisubiza Krusk abarusiya bakomeje kurwana no kurabigarura Kursk bagiye kuzana abahutse 2016 by'aba machinery kugira ngo bigarure Kursk ingabo za North Korea 2011 babahaye nk'intwererano y'ubufatanye zagiye muri Russia kugira ngo zijye kwigarura Kursk turumvikana ingabo z'Uburusiya 2024 bongeye bakagenda 2050 bagira ngo bigarure Kursk none wagira ngo abantu abandi bakavuga ko bategereje Donald Trump ngo ajyeho Donald Trump kugira ngo we ni mwiza kuruta Biden se nikubizi se Donald Trump ni niko babizi ariko nyine ubwo bamwibeshye uko nago bamuzi we ntago ari mwiza habe na gato washora kuba yabanamubi kuruta Biden kuko warahubuka urumva nkawe yigeze kuvuga utanga speech aravuga ngo zintwaro nubwo Biden azitanze amaze kubwira itangazamakuru ariko aribwira ariko ari cyo bita direct message to Putin ambwira ngo Putin naramuka adashatse kwemera ibiganiro byo atashatse kubworoherane mu gukemura intambara urumva amagambo yavuze Putin President Putin of Russia naramuka adashatse gukora ubworoherane mu gukemura intambara ashatse gushyira amananiza ngo we will keep Ukraine as ngo duhere ku ntwaro zitwa Tomahawk Tomahawk ubundi urazizi ninde wavuze iyo jambo se ntagari Donald Trump ngo buru bafashe ibihugu by'Ubushinwa bakabitezamo ubwoba kugira ngo ubukungu bwabyo bukomeze buri guhagarara kuko byo bifite ubwoba bifite ibyo bita attention of war none se abo ngabo nibakunda guhagarika intambara kuva ku 1990 batagaritse iyo ntambara uyu munsi nagari 1930 nine seshize ese nakunda guhagarika intambara ko Putin yafashe Crimea akayisubiza nyuma y'amakuru d'etat arimo araba muri 2014 mu hariya muri ntuza muri Ukraine abo bantu bateje ibyibazo nimba abanyamerika ndetse n'abanyaburayi baramaze kwemerera uburusiya ko bagiye guhindura imitwaro ndetse n'imitekerezo yabo bagize amasezerano ya mbere ya Minsk amasezerano bagize ntabwo bigeze babasha kwibahiriza ikintu kimwe uri kucyumva icya kabiri ya Minsk ni muri Belarus icya kabiri baje kugira andi masezerano nanone yitwa ya Minsk ariko bayakorera Paris 2019 nayo ntabwo babashije kwibahiriza ariko cyavuye muri ya ejo bundi ni iki barashe biriya bisasu byabo by'ama Storm Shadows by'ama MGM 140 babirasa ku gihugu cy'Uburusiya babirasa ahantu bazi neza ku Burusiya zira ntambara ntagarabanye bari buze kuzihagarika kuko bari butsindwa ya ni Putin ku giti cye uri buze guhagarika izo ntambara Putin ashatse kujya muri NATO yarabishatse cyane rwose ni amakuru mashya Amerika nubwo yakora withdraw igakuramo ubufashi ha Ukraine ntabwo bivuze guhagarika intambara ya Ukraine n'Uburusiya niyo Donald Trump yagerageza akaboneka gahenge tujya ku ijambo hano abantu muraza gutungurwa cyane nibyo mwari muzi burasaga atari byo niyo mpamvu intro yacu buri ikuntu imeze iri open irafunguye mu kuyumva ariko buri munsi uko uzayumva uzayitandukanye n'uko wayumvise ejo nushaka kuyumva intro twakoze iriya intro ubwo Uburusiya barabizi ko hari abagabo bakomeye urabizi ko hari abagabo bwari bugiye kwiyunga kuko umuntu ushyira imbaraga ntabwo ajya kumwiyungaho kereka ariwe ugiye kwiyunga uwaraza akakwiyungaho ugiye kumwiyungaho ubu turi mu isi ishingiye ku kinyoma aho udashobora kumenya icyo ukuri ndetse n'amabeshyo ibaze uramutse usanze ibyo uzi mu ishuri hafi ya byose byari amabeshyo ibaze uramutse usanze ababyeyi bawe ibyo bakwigisha ndetse n'abo bari barigishijwe kuva kera na rindi hafi ya byose byari amabeshyo ibaze uramutse usanze imyizerere yawe cyangwa icyo twita kamere muntu gishingiye ku binyoma turi mu isi aho dutekereza ibyo twatekerejwe gutekereza tudashobora kwigobotora ibaze uramutse usanze nanjye ubwanjye uri kukubwira ibi ndimo ndakubeshya koresha inyurabwenge yawe ubashe kwisobanukira ukuri ndetse n'ikiri amabeshyo ikiremwa muntu cyarahindutse ku buryo bwacu isigaye itera ubwoba bagenzi bacyo ndetse nacyo ubwacyo ifitera ubwoba turi mu isi abantu basigaye bakangisha abandi ibyorezo birimano aribyo bita man made virus urakaza neza mu isi y'icugwa ry'imigambi y'ubuhemu urakaza mu isi ishingiro ry'amabeshyo aho ikinyoma kibuzwe kenshi igihenda uko kuri aho turi mu isi udashobora gutandukanya umugore ndetse n'umugabo kuko bose bahinduye imiterere intambara mpimbano zishingiye ku nyungu z'abakezi zikagwamo benshi
byinshi dufite ishingiro mu kwizera hafi ya byose nta na kimwe kiri ukuri kibamo urakaza neza ku murongo mugari wa Peak Production kuri Peak Official. Yes, c'est un zéro. On met zéro dans cette année. C'est mon pic official. Tu as un almost commence. Ma cour attend au canyon. Tu as tout déjà gâté. Nous regardons. Nous mettons à découvrir les sabots. Scrub les chaînes à commenter. Tu as un mongorosi. Met zéro dans cette année. Donc, on a pic et pic de sound. Pic et production. Pic et tu as quoi tirer? Rekatuwe dusuza no kuri Peak Official and then we love them so much. Turanabakunda cyane. Rekatuwe furize witeka komeza aboreze ndetse arushaho no kubaha imigisha. Imigisha witeka agiye na buriya ni myinshi. Abaje banashima umwuka bafite kubera ko arabandi bari gukoresha umwuka muri bombone. Yego. Kuba twe turi guhumeka gutya rero turi bazima tugomba kubishimira witeka Imana. Rurema bintu n'abantu baturemye karema n'ibidukikije. Yego ubwo nabashuje mwese. Warameze neza ariko. Oh muri iminsi nago meze neza cyane. Ari mutuntu ko turwara, utuntu ko tugripe, ubuntu bwo businezite. Urumva twamaze twese abantu benshi twabaye ama pirate igihe gihendutse ratwe turahinduka. So we change by time. Tumaze kuba pirate ruvuga ngo whenever time the weather change like so we got affected. Uko ikirere gihindutse natwe turafatwa. Twabaye nka zankokozi bazita ama predecessors z'inzungu. Ta koroyiro. Ndama koroyiro yenda zipfa kugeza ziriya sitabasha ku adopt igihe ni ama predecessors. Urumva rero kirere kirahinduka ejo twa turi mu zuba tuvuye mu zuba tuguye mu mvura. Ezana bakiyana gwagwaraga amagripe cyangwa ikire nako cyajyaga kibagiraho ingaruka. Eki bi ntago byabagiraho ingaruka se gute bahoraga bambaye ibirenge abandi ugasaba yambariye impuzu bari kugira ikibazo cy'ikirere gute. Bari bataravangirwa n'intu by'amasukari menshi. Erega kera ntago abantu baryaga isukari. Nani yari ihari? Isukari waryaga mu bitoki, mu mineke, za gisubi, byitwaga bisheke. Ya ibisheke za kamara amasende muri za goromisheri bakarya mu bakanywa imitobe mu makasha ariko nanone igize senze ariko izo zabaga isukari naturelle umunsi rero barimo baranywa amasukari ari artificiel bari kunywa amasukari y'amakorano ya ubu nanjye mfite ingaruka z'amasukari mbananywa impamvu ubona mpita ntangira gufungana ariko yenda ngiye gutangira kuzamfata akantu k'agakofi n'agateveri yego ya ka green tea ni inama tuba tubagira natwe tubwiye ngo mubabireke kuko ntibanabireka n'uburenganzira bw'abanyafurika bagira ngo hari ibintu bahagakera byose wafashe ukabifata ku kigero kinini bigira ingaruka bigira ingaruka cyiza kugira ngo ubibalancing ubigabanye nk'isukari yo bagomba kwibalancing basaba banywa gake cyane kuko za diabetes zikazi hari imivuduko ibintu byinshi cyane isukari ubona bo baba babibona yose ni isukari yego pikiro twinjira bajye banywa umwenya bajye banywa umwenya n'umucayicayi yego twagiye n'umubirizi pikiro n'umuravumba kwinjira mu kiganiro cyashaje cyangwa kandi ndi kugenda guca mu ijambo nga utangira ikiganiro eh nagira ngo dutangira ara bita Kruski ni mu gace ikirene yafashe ko mu Burusiya Kruski nambara kakanya isa nkaho yahinduye isura aho ikirene iri gutsindwa nako tubyitangira gutsindwa ariko mu makuru hari cyase mu makuru ari kugaragara bivuga uko byumva nta kibazo iri gutsindwa yego nabonye rashino no iri kurwana ishaka kongera kwisubiza Kruski kukirashino no yabishyizemo imbaraga cyane cyangwa nuko we ni inkuru dutangiye kuzibona ariko yaragerageje imbere wenda biranga akanyiri kugerageza bigakora bimeze gute ni nyuma yuko barashe zira mesire bakarasa zira mesire abantu benshi bafashe mu byo butaruka ariko twe twavuze ko ari intermediate ballistic missile ubwo intermediate range ballistic missile abandi bajya bakoresha amagambo atandukanye za Russianike bakoresha intercontinental ballistic missile wenda baza no kuza kwa kirengaho cyane kuko abantu benshi babivuze mu buryo butandukanye bakivuga ko kanze na NATO bisa nkaho ku ruhande rwa NATO nayo ikoze n'inama igomba kohereza ibikoresho muri Ukraine kohereza n'ingabo ubwo najya ngo tuze kubihuza tubaze tuti urugamba kuki rusa nkaho rwagize imbaraga cyane mbere byasaga nkaho bidahari mbere bavuga bati rashiri kurwana irimo arashaka kuyisubiza ariko rimwe kumva byajejejetse nta kintu kinije kibaho ariko akanyamara avuga percentage zabamaje ufata kugaruza ubwo butaka bari barafasha abanyayikreme. Bajya twinjiye mu mirongo migari. Imirongo migari yashekeje. Ncamake wari uvuze ngo Kalski hari intambara. Kalski kuva Ukraine yajyayo intambara yari ihari ntago iyo ntambara ishe kano kanya. Yego.
abarusiya bakomeje kurwana kuri abigarure Kursk bagiye kuzana abahuts 2016 by'aba machinery kugira ngo bigarure Kursk ingabo za North Korea 2011 babahaye nk'intwererano y'ubufatanye zagiye muri Russia kugira ngo zijye kwigarura Kursk turumvikana ingabo z'Uburusiya 2024 bongeye bakagenda 2050 bagira ngo bigarure Kursk none wagira ngo abantu bose bagiye batwaye intwaro n'imbunda n'abandi bahasaza basaba bafite intwaro n'imbunda babure kurwana bagiye kumvikana bwo ati nubwo tuje turi abasirikare benshi no tureke kurwana izo ntambara zabayeho kuva kuri ni yatangira gutera muri Kursk mu mezi yose ashize hari intambara umunsi ku munsi ntaga intambara igihagarara urumva yari inkuru itangaje kaizo ntambara rero siko zihari kuburusiya bwa buri kwigarura ibice intambara turabizi pika ikintu twavugaga ko uburusiya bwigaruriye ibice ariko bwigaruriye ibice bwongiyeho ibihe bihugu biri kubufasha kwigarura ibyo bice hiyongeye abahutsi bo muri Yemen hiyongereho aba North Korea abanyakorea y'amajyaruguru bose bari muri Kursk ndetse n'abasirikare b'abarusiya bari ko iyo ntambara bigaruriye ibyo bice iyo nkuru reka tuzayivuga imaze kutuma kugaragaza ko uburusiya bwakuye abanyayukureni muri Kursk naho gutya uvuga ngo intambara nibwo ikibagitangira rugamba buryo rwose rugitangira urumenye rwatsi hari uwamaze kurutsinda da Victor akubwira ngo je natsinze kubera ubwo butaka buri muhehe bari kurwanamo buri mu Burusiya burimo Burusiya Burusiya nago bifite ibindi bice muri Ukraine bwafashe Ukraine nayo irirwa no kwirango ibigarure no Burusiya nago biri kurwana kwisubiza ibice byabwo muri Kursk igice cyabwo cya Kursk sibyo reka cyo tugifate nk'ikibazo ariko tugihe time kubera ko gutya tuvugana ntago twacyumva kikiri guspeculating ngo tute tuvuga ngo twe twabonyereza Russia y'umucyo kuri cyo bisanga tugereza time tuba turebese koko barusiya bakuyemo abantu banyaye kurere muri Kursk ese ibintu biri korwa remezo biri kwangirika ni ibyande muri Kursk ibyo bisasu byose biri kurugarasirwa maho ngaho kurabigarurwa ubwo buso bwa iyo 40% cyangwa 30 cyangwa 30 cyangwa 40 cyangwa 20 cyangwa 50 30 50 cyangwa 40 byiri kwigarurirwa ibyo bisasu biri kurasirwa hehe biri kwangiza ibingana iki ari byo bijya ba Russia ari byo byonyeye Ukraine biri kurasirwa mu Russia biri kwangiza igihugu cyande navuze ko zino ntambara Amerika imaze kuzishyiramo abantu yizirwanira kureba reka mwebwe banyiraza akarimwe muzirwanira wa some volcano ari nka ko navuze na ba Philippines bari kwitegura kujya kurwanira Amerika ku gitero ubushinwa bushobora gutera kuri Taiwan urumva aba ba Philippines ba Taiwan bose ni abantu bamwe ra Amerika guteranya wowe n'umuvandimwe guteranya wowe muri wowe ni gutyo bamera so Kursk rero ntago twayivuga inkuru ndende cyane inkuru numva twayivugaho ni uko atwayehereza time twayehigihe kandi mu kwihigihe nandubwa ni ibintu byoroshye abantu benshi bafite icyizere ko president Vladimir Putin w'igihugu cy'u Burusiya ashobora kuba yatarangiza intambara yo mu Burayi abandi bakavuga ko bategereje Donald Trump ngo ajyeho Donald Trump kugira ngo we ni mwiza kuruta Biden se niko bizi se Donald Trump niko babizi ariko nyine ubwo bamwibeshye uko ntago bamuzi we ntago ari mwiza habe na gato washobora kuba yabanamo bikuruta Biden kuko warahubuka urumva nkawe yigeze kuvuga utanga speech aravuga ngo zintwaro nubwo Biden azitanze babisa bamwumve speech z'abari abagabo kuko speech zabo ziba zirimo harimo abahubuka bakavuga ati zintwaro ubundi zakabaye zaratanzwe nyuma y'imyaka ibiri ishize tubinambara mu Rusiya yakabaye yararangiye urumva Biden yari hanganya akomeje gusunika imyaka ibiri ya iminsi 170 na yarayisunitse izo ntwara atarazitanga we yaravuze ko izo ntwara zakabaye zaratanzwe mu gihe cy'iminsi 170 na irangiye urumva umuntu ari we mwiza kuruturiye nyine urumva ari we mwiza kandi ahubuka tubizi ko ahubuka ibaze umuntu no munsi wamaze ku yamaze kubwira itangazamakuru ariko aribwira ariko ari cyo bita direct message to Putin ambwira ngo Putin naramuka adashatse kwemera ibiganiro byo atashatse kubworoherane mu gukemura intambara urumva amagambo yavuze
Putin, President Putin of Russia, naramuka adashatse gukora ubworoherane mu gukemura intambara, ashatse gushyiraho amananiza. Ngo we will equip Ukraine as it never before with Tomahawk. Ngo Ukraine ngo tuzayiha imbaraga ngo birenze nibyo zigize zihabwa kuva yabaho. Ngo duhere ku ntwaro zitwa Tomahawk. Tomahawk ubundi urazizi. Ninde wavuze iyo jambo se ntagari Donald Trump. Ngo Burusiya ari budashaka kumvikana. Bugashaka kuzana amananiza mu kumvikana. Ngo tuzaha Ukraine intwaro itigeze ihabwa kuva yabaho. Tuzaha za Tomahawk. Yego. Zarenze intwaro zimeze gute? Tomahawk ni intwaro ziri mu gisekuru kimwe n'iziri Burusiya bakoresheje zariya za intermediate range missile. Zirazimi twitanatu. Ya ubwoko bumwe noneho zo ahantu Tomahawk zibera mbi imitwe ifite indi mitwe imitwe nayo ikagira indi mitwe nubwo bazongeraho imitwe Tomahawk nayo ahantu zibera mbi rero zo azirasirwa ahantu hose zishobora kuraswa ziri armored vehicle zishobora kuba zarasirwa mu mato ariya mato bita ama battleship zishobora kuba zarasirwa ku butaka nazo ni intwaro zo mu gisekuru kimwe na ziri ko zimwe nizo muri 1946 zindi za 2002 Tomahawk ni za 2002 ziri ya za Russia za intermediate range zo nzo ari kumbwira tsuka ngo nibari Oreshnik zo muri 1946 abantu bafashe nkari intwaro zitandukanye oya ntago zitandukanye intwaro imwe bwo Oreshnik ni izina naho yo ikikora ni intermediate range ni missile n'ubundi nayo iri mu bwoko bwa cruising missile na missile n'undi manini ariko ishobora kurasirwa mu butaka ishobora kurasirwa nayo ku modoka ishobora kurasirwa mu butaka iteretse ishobora no kurasirwa ku modoka biriya modoka bizirasa naho rero ziriya za Tomahawk yo ishobora kurasirwa no mu bwato ishobora kuraswa na submarine ishobora kuraswa n'indege iraswa n'ibintu byose nyine bishobora kwitwara ishobora kuraswa n'ikimodoka gitwaye cyangwa ubwato bw'ama gunship urumva hari ukuntu nyine zisa nk'aho zijya kunganya icyiciro urumva zigiye kunganya icyiciro rero Amerika yo nta kintu ihomba ko izo ntwari gaze intambara ziri kurwanira kure yayo icyo kintu wese kimwe ziri kurwanira kure yayo zo ziba ziri gusenya nayo ishaka ibyo byose bisenyuke reka Amerika ishaka ibintu byose rega bisenyuke yigira inyungu mu kuba ari kurwana n'ubukungu yonyine nk'uko baba bafashe ibihugu by'Ubushinwa bakabitezamo ubwoba kugira ngo ubukungu bwabyo bukomeze buri guhagarara kuko byo bifite ubwoba bifite ibyo bita attention of war sorry abantu bihangane so byo bifitemo icyo kintu cy'icyoba cy'igihunga gituma bitari gukora ahubwo biri gufata amafaranga menshi akaba produced mu ntwaro product izindi bya kabiri gucuruza bituje ntago ziri kubicuruza kibera ko amafaranga menshi ari kujya gukora mu ntwaro no kubaka igisirikare none se pike bora tukiraho urumva Donald Trump nashobora kuvuga amagambo nkayo Putin nawe arimo arashaka ko iranambara ishobora guhagarara ariko se mu magambo bari abantu baba bavuze ko ari amagambo abahisha ukuntu ahubwo iranambara nishobora kurangira ikomeje kubera ko Biden yarabitangije iriya ntambara iregana nabwiye abantu ko abantu twaganira ko iranambara itazahagarara impamvu itazahagarara ni imwe Amerika bagendera ku mategeko nshinga baragenwe n'abandi bantu bibihangange bafite inyungu mu ntambara zibera ku isi. Niyo bakubwira ngo intambara irahagaritswe ishyizwemo agahenge ntago iyo ntambara ibihagaze. Iba ari ihagarara ari guhagarara muri 90. Urasubyumva noneho? Ariko se nyuma ya 90 n'ibihugu bingahe byagiye muri NATO. Kaye muri 90 ko bari bakoze amasezerano. Yuko nta gihugu na kimwe kizigera cyo muri NATO kizigera cyakira cyegera Uburusiya bakabasha gukura imipaka ya Berlin yo mu Budage bagakura bw'ibirasirazuba n'ibw'uburengerazuba byose bikaba igihugu kimwe none se abo ngabo nibakunda guhagarika intambara kuva ku kimwe 90 batagaritse iyo ntambara uyu munsi nagari imyaka 34 sishize ese nakunda guhagarika intambara ko Putin yafashe Crimea akayisubiza nyuma y'amakuru de tarari maraba muri 2014 mu hariya muri ntuza muri Ukraine abo bantu bateje ibyibazo ni bande kugira ngo Putin isubize kari agace ka Crimea ntago ari abanyamerika bakubise amakuru de mu gihugu muri leta isanzwe ihari state ihari ntago ari bose
none se ubwo kuki ntambara yitahagaza icyo gihe urumva rero ke ni ntago babyoroshye buriya rimwe na rimwe ugiye kure ugasanga abantu twe turi gushakaho ukuri ntago bajye bahinduka yego ibaba batajye bahinduka ubirebera kubikorwa baragiye baragiye bakora onimba abanyamerika ndetse n'abanyaburayi baramaze kwemerera uburusiya ko bagiye guhindura imitwarire ndetse n'imitekerereze yabo bahize amasezerano ya mbere ya Minsk amasezerano bagize ntabwo bigeze babasha kubibahiriza kintu kimwe ngo cyumva icya kabiri ya Minsk ni muri Belarus icya kabiri baje kugira andi masezerano nanone yitwa ya Minsk ariko bayakorera Paris 2019 nayo ntabwo babashije kuyubahiriza ariko cyavuye muri ejo bundi ni iki barashe biriya bisasu byabo cyama Storm Shadows byama MGM 140 babirasa ku gihugu cy'Uburusiya babirasa ahantu bazi neza ku Burusiya bukorera intwaro muri Bryansk abantu bava bajya bubahiriza amasezerano ku buryo twumva aho twavuga ngo hari ikintu gishobora kuba cyazahinduka kuri bo Bryansk niho bakorera intwaro rasha niho ikorera intwaro ya yari hafite facilities z'intwaro zikomeye kareho ko gisasu cya gatandatu cyamanutse n'ubundi cyagoye ahantu hakorerwa ibikorwa bya gisirikare yego urumva ugiye kureba amakuru yabo ya n'amakuru y'amahishano n'amakuru y'amahishanyo ariko izi ntambara tuzazireba ari uko Putin we nk'uko bo babishaka ko azavuga ati jye nasanze narakoze amakosa mu gutera Ukraine mu kuba narateye Ukraine nakoze amakosa reka mpagarike intambara zira ntambara ntagarabanye bari buze kuzihagarika ko bari butsindwa ya ni Putin ku giti cye uri buze guhagarika izo ntambara Putin ashatse kujya muri NATO yarabishatse cyane rwose n'amakuru mashya aho n'amakuru mashya araza kuza muri documentary nabana ashobora kuza kubatungura ibyo waba uvuga cyangwa ibyo wavuze byose burakeka ko rwete bihe n'igisubizo kuko abandi babasanga batari kubyumva neza buretse ndebe ko nabikora ubwo kiganiro mu kanya gitoya kijyanye n'amatariki ikiganiro gitoya ariko se buraba ari bucyumva kitari documentaire di kanumva nshaho za no kwerekana fact nibyo yabyi reka nzabikore njye mberekana fact ari biri documented mbereke n'igihe n'amatariki kuko bari abantu ntago bigeze bashaka guhinduka bari abantu bahinduka ariko barahindutse muri 90 yego bariko barahindutse 2005 bariko barahindutse 2014 bariko barahe barahindutse 2019 uyu munsi 2024 ntago bajye bahinduka ikiri butume bahigihinduka cyo kimwe abanyabore bafite aka kantu ko kwavuga numva biri bungorera kandi ke ukavuga nzakavuge mu kiganiro kirambuye tumaze kubakora documentary ibyabaye kuri ku Burusiya reka tuzahere muri 90 yego none tugere kuri uyu munsi atubikore biri documented bitarenze 15 turangiza no tubone kubabwira kandi kantu kamwe nshaka kubabwira abantu benshi bazi ko ngo America niramukanga ko yamafaranga yabo Donald Trump ngo inambara iri buhagarare ko Ukraine ngiri bura amafaranga kurwaye ntambara inde yababwiye America niyo uriya yaza aho gatereka twe tube tugaragaye nka America ko tuvuye muri amakimbirane Ukraine yakomeza irwaye ntambara n'u Burusiya none reka bibabwira niyo America bavuga ngo twe dukoze withdraw ko bavuga ngo America ngo nifashe Ukraine ngo 90% yeze muri miliyari zingahe yafasha 90% yabageze muri miliyari 300 yari bwageze muri triliyoni se ntagiragezamo reka tubaye tubakorera ka document gatoya ndagakora ari amagambo ndibwo akora ari amagambo shyiraho amashusho abiri gusa yonyine ishusho ubwo ni darapo rya Amerika darapo rya Burusiya akandi mwakore ari amagambo yonyine niko kundi bikore nubwo ngo ndafata idarapo rya Amerika ryo Burusiya nkakora ari amagambo nubwo ngo Amerika nubwo yakora withdraw igakuramo ubufasha ha Ukraine ntago uze guhagarika intambara ya Ukraine no Burusiya niyo Donald Trump yagerageza akaboneka gahenge wavuyeho byahita byongera bigakomeza hari gitutu kubera misile nyinshi zimaze kuraswa izo misile ziri kuraswa rero zigenda zigera ku ntego kugera ku ntego kwazo ntabwo twe turi gufana intambara z'abanyaburayi ahubwo ndi kushaka kukwereka ko bo n'abantu batajya bubahiriza amasezerano wazibyumva noneho ntabwo bajya bubahiriza amasezerano habe na gato nk'abantu batubahiriza amasezerano na make
ibyaba byose no munsi haba hazaho Donald Trump haba hazazaho nduzamusimbura ntago bazigera ubahiriza amasezerano ibihugu byose binini biri mu bukungu bitabashije gucikamo ibice ubwo Burusiya rega ntago rubwambe babuteje intambara bura babugeze kundi ba yuko nabwo bwa bwamaze kugira iseseme nyarubona gushyira intambara ugasanga nta kundi ugomba kwikura muri zo ntambara kireka kuzirwana ariko Putin we nta nubwo yigeze ashaka intambara buriye Putin kugeza naho Putin kugiti cyigeze gushaka kujya muri NATO warubize se je gucyo Burusiya yigeze kushaka kujya nacyo muri NATO bise warubize umuroko no bari cyase cyigeze gushaka Burusiya yarabwiye gushaka kujya muri NATO karabaye ndaza ku documenting anyibereke amatariki ku itariki umunsi ku munsi mbereke n'igihe bashatse kugira muri NATO biko gusa bwo hari habaye kikubera ko bona abantu bahanganye kuva mu ntambara z'ubutita ntago bona ko bari bakwiye ibiciro naka Urusiya bwashatse kugira muri NATO ufite na proposal ufite applicable proposal bwa applying za kuri NATO kirango bijye muri NATO bari bakiri kubwigaho ahubwo bakiri kubwigaho kukiye nyine kurango butajya mu z'ibintu byabaye nsebwo Burusiya bwashatse kujya muri NATO ubwo buzi ko natariyo ifite ubushobozi kuko nati kitanga n'umutekano no gufata nabwo icyo gihe bwashaka kujya muri NATO nyine ngo urabizi ko ibyo bwakora bwose n'undi butatsina ibyo bihugu urumva hari byinshi bamaze kubona ko bagiye kumvikana no Burusiya bwashatse kujya muri NATO Imana imfashe n'urugero rwa magrippe mfite ntangire nkora ama documentaire amatariki ku itariki umunsi ku munsi mbereke n'ama proposed letter kuko ibi byose rigamba mbifite ngiye buriya ndo umuntu baramaze gutegura ibintu byinshi ahangana uko akunyine ubugira ngo uvuge abantu babe bamenya ko tumenyamakuru tubiriho tukabigarutseho imihanda tuyiriho sibyo tubaganirize bingana nuko turi kuganira ariko ntitujya ku ijambo hano abantu muraza gutungurwa cyane nibyo mwari muzi burasaga atari byo niyo mpamvu intro yacu buri ikintu imeze iri open irafunguye mu kuyumva ariko buri munsi kuzayumva uzayitandukanye n'uko wayumvise ejo nushaka kuyumva intro twakoze iriya intro ya PK official buri munsi kuzayumva uzayumva na maranga mutima uzayumva bishaka ariko niwicara ukayumva neza uri musubira usanga hari ikintu usa nkaho utumvise kandi wari waracyumvise natwe rero niko tugiye kubona politiki iri escalated muri iyi minsi niko tugiye kubona politiki ivanze mu kwangirika muri iyi minsi kubera ko abantu benshi nubwo bazi ku Burusiya nubwo ari bwarasabye kujya muri NATO ntabwo babizi rero bagomba kubimenya ikintu ko gikomeye ndi gusaba Imana niyo ntabona documentaire kuri documentaire ikintu ndi bukore ni kimwe ushobora kuzamfata ifoto nkabakorera amagambo arimo amatariki n'amatariki n'isaha ku buryo n'abajya kudiginga bijyanye n'igihe nabahereye bakavuga oke uko impapuro nyinshi zihari hano nuko abantu badashaka kuzisoma ziba ziri kuri public domain amasezerano y'impapuro menshi aza kuri public domain abahari ama proposed letter ama agreement a ceasefire abari mu masezerano mpuzamahanga y'ibihugu byaragiye byemera abari rectified nubwo ari amasezerano yagiye yongerwamo kugiye no kurira amasezerano leta y'u Rwanda yasinye kuva kera ku bwandu usanga n'ubundi aba ari kuri public domain ahubwo ntabwo twe tuyisobanura ko dufite umwanya ushaka gusoma ariko ndashimira bake mu bantu bamwe nagiye kubona mbona batangiye kugenda basoma bamwe basoma aho ni byiza cyane ariko hakano nyine aragiye gukomozaho zira stom shadano ziri kurasa nira ntarantu barashe atakimase njye ngo tubuze nako gacuri kuvuga ko ari nyine bwo ari yo ntandaro kuba tension n'intambara kanyazamura attention n'intambara ihari nuko nayo nashatse kuvuga ko abanyamerika muri make navuze ko abanyamerika bonano bataye bubahiriza amasezerano bavuga batoreza amasezerano dusubiye inyuma amasezerano bakayubahiriza bakaye muri 90 kugeza uno munsi imyaka 30 nini ishize Uburusiya n'ibindi bihugu byo mu Burayi Uburusiya n'igihugu cyo muri Amerika bidafitanye ikibazo na kimwe kuko ayo masezerano bari barayagiranye ariko Amerika yarenzeho ayo masezerano bagiranye muri Amerika ikagenda yarengaho niyo masezerano yatumye NATO nayo itakaza icyizere cyo kujya nicyo masezerano yatumye Uburusiya butakaza icyizere cyo kujya muri NATO wabyumvise noneho
bwo Burusiya barabizi ko hari abagabo bakomeye urabizi ko hari abagabo bwari bugiye kwiyunga eh kuko umuntu ushimbaraga nako ajya kumwiyunga kireka rewo giye kwiyunga warazaga kwiyunga aho giye kumwiyunga aho byo biba byumvikana ko umuntu akurusha imbaraga kigano suni twakirekeye aho nga kuko tari uvuge rundi birenze byo turi kuvuga abantu ko kumva baba bumvise ko mbizi ko bumva neza cyane namaze no kubona ko abantu banumva cyane kuko hari nabo duhura bakaguye ibigabo bitekerezo byumvikana ko ari ukuri kabisa ariko mutugende turi kubaza abantu nako twagenda tudasize ikibazo hari n'ibindi bagiye basubiza tuzasubiriza rimwe byose nagira ngo mbabaze abantu dushyigikiye Burusiya tubushyigikiye kubera ko tugira ngo twunguke iki mu gutsinda ku Burusiya buri muntu avuge bitewe n'uko nimba mutima ze zuko zihagaze abantu dushyigikiye Burusiya tubushyigikiye kuko tuzi ko Burusiya ari butsinze dufite inyungu iki mu gutsinda ku Burusiya icyo ni kimwe icya kabiri abantu dushyigikiye Burayi cyangwa tudashyigikiye Burayi dufite inyungu iki mu Burayi gutsinda cyangwa gutsindwa byo ni ibibazo bibiri icya gatatu rero gikomeye cyane gikomeye iyo wicaye ukaba uri gutekereza neza wumva uri kwibuka ibintu byari byo byose wumva uri gutekereza ndetse wari muribuka hacaye iminota mikeya wajya kubivuga bya bindi cyangwa wajya kubishaka wabiteretse ugasanga wabyibagiye kandi ubwonko bwawe bukiri mu mutwe nta kibazo na kimwe wigeze ugira nta n'umutwe wigeze usaduka cyangwa ngo uvuge ngo ikintu cyakintu watekerezaga wibagiwe mu mutwe wawe kiba cyagiye he wari kugitekereza wari ukizi umutwe uracyari muzima nta kibazo na kimwe ugize nta n'igicu ufitemo kifite ikibazo ikintu wari gutekereza wowe mukanya warangiza ukabukize iyo ugiye kugishaka umutwe ngo ugikoreshe cyangwa ijambo ugiye kuvugasanga waryibagiwe riba ryagiye he turashaka ibisubizo muri comment mugire ibihe byiza rero turabakunda cyane mukoresha ubwonko mu gusesengura mu bintu bitatu turi kumwe turagushimiye cyane pike anako turabashimiye cyane mugire ibihe byiza uwiteka akomeze abahe umugisha yes Murakaza neza kutuntu n'utundi official aho dutandukanye imyumvire ndetse n'imyakirire ibiriho ndetse n'ibyahozeho ku buzima busanzwe byinshi muzi ndetse n'ibyo mutazi ibyo byose bikozwe muri documentary muzamusanga hani wacu kutuntu n'utundi official 2024 murahasanga Peak Production cyo kimwe nuko muri buze kuhasanga nabandi turi gushyigikira abadamu ndetse kugira tubashe kuba twabazamura impano zabo nazo zirakenewe kugira tubashe kubyumva kimwe muri societe y'uyu munsi dukeneye ko mudukurikira kuri channel yacu utuntu n'utundi official 2024 mukahasanga ibiganiro byegera ndetse n'amadocumentaire mukore like sub ndetse na share